Okay. Umwana rero kugira ngo akure neza agomba kurya indyo yuzuye. Ibi biryo biraseye, bimeze neza kandi biroroshye, ni iby'umwana guhera ku mezi 6. Biraryoshye, ntubibone gutya. Niba uri mushyashya hano banza ukore subscribe, dufite rero ibintu tugiye kuvugaho by'abana. Rero umwana kugira ngo akure neza agomba kurya imboga 5 ku munsi n'imbuto 5. Rero imboga 5, imbuto 5, indyo yuzuye. Indyo yuzuye rero iba igizwe n'ibintu bitatu. Harimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri ndetse n'imboga n'imbuto. Imboga n'imbuto urazisimburanya, ntabwo ari ngombwa ngo urye imboga, umuhe imboga runaka, urumva, kandi ugomba kumuha ibintu bikomoka ku nyamaswa kugira ngo umubiri we ukure neza. Dufite inyanya, urunyanya rumwe, urumva, dufite ifi, dufite karoti, dufite ikirayi, dufite igitunguru, dufite shufurere, dufite n'igitoki. Uvangavanga byose ibyo ushaka. Noneho mu mboga urabona ko imboga ari 5. Dufite shufurere n'utu tuyepinari dukeya, dufite urunyanya, ubwo zose zibaye 3, igitunguru 4, karoti 5, dufite ifi, agatoki kamwe n'ikirayi. Ibi biryo rero umwana wanjye arabiryaho saa sita na nijoro, ni byinshi. Ni ukuvuga ngo ugomba kumuha indyo yuzuye kugira ngo ahage, akure neza, agire igikuriro, sibyo? Rero turabaza dukate ibyo turi buteke, turi butekere umwana. Burya umwana ujye umutekera, ntukagire umunebwe ngo ufate imiceri ujye kunombanomba ushyiremo agasosi. Ibyiza umwana umuha ibiryo, indyo yuzuye kandi ukayimuhera ku gihe. Turabikata. Igihe rero udafite ifi cyangwa se iki, ushyiramo igi cyangwa indagara. Igi, ifi, indagara, inyama birasimburanya. Nayo nkibyara bwa mbere sinari nzi ko ufata indyo gutya ukabisya, numvaga nibaza ikintu ndi butekere umwana, ariko biroroshye. Ugomba kumutekera ibiryo akabirya umunsi wose, ubiteka mu gitondo ukaza kugenda ubishyushya ubimuha. Rero urabikata neza, noneho tubishyiremo mu gasafuriya, nta mavuta ngiye nshyiramo, kandi umwana akagenda akabyibuha akamera neza. Gusa iyo akuze ukabona ageze mu mwaka, umwaka n'igice, ushatse ushobora kujya ushyiramo amavuta. Guhera ku mwaka ubundi ushatse washyiramo amavuta. Urabikata rero byose mbishyire mu gasafuriya, ndabitekesha amazi kandi biza kumuryohera. Abana murabizi ko batajya barya ruswa, iyo ikintu kimubihiye ntabwo akirya, ariko ndakubwiye ngo ibiryo abana barabikunda. Umva, ubimuha kuva afite amezi 6 ukaba yageza nko ku mwaka n'igice cyangwa imyaka 2, igihe yamaze kumera amenyo neza utakimunombera. Yego, iyi fi ndayitogosamo gutya, urumva, hanyuma nze kuyikuramo amahwa. Iyi shufurere muri hangana yari imaze iminsi 3, nari nibagiwe kuyiteka, nari natetse izindi mboga, ariko nta kibazo, iba ikiri nzima, ibyiza ubibika neza. Ni ukuvuga ngo ngiye kubishyira mu gasafuriya ubundi mbitogose. Murabona ko bisa neza. Nshyizemo agace k'akayiko k'umunyu, wirinda gushyiramo umunyu mwinshi. Kandi ibi ngibi ni ibiryo byinshi, niyo baba ari abana b'impanga byabahaza maze. Njye nuko uwanjye muha, urumva yarengeje umwaka. Hanyuma turabitogosa gutya bimeze, bize gushya. Ibi biryo bibyibushya umwana akagenda agakura neza. Iyo udashatse gushyiramo ibi ngibi nakubwiye ushyiramo igi cyangwa ugashyiramo indagara, biraryoha kandi bikamera neza. Yego, murabona noneho byahiye. Kugira ngo ubone ko byahiye, ikintu cya mbere gitinda gushya ni ibirayi n'igitoki byahiye. Imboga zo ni ibisanzwe, nakase binini kubera ko njyewe ngiye kubisya. Ubaye udafite akaburenda wafata umwuko ukabicucuma ukabinoza bikanoga, ugumishamo nyine, ufata umwuko ukabinombanomba nyine ugashirika ubute. Burenda ikintu imfasha ni ukunyorohereza kubisya, kubera ko kubimugaburira biranyorohera, no kuginomba urumva biba bintwaye iminota mikeya. Murabibona rero ko byahiye, mbishyize mu kaburenda ngiye kubisya. Mwibuke gukora like, mwibuke gukora share, mwibuke gukora comment nimba uri mushyashya hano, sibyo? Hanyuma muzambwire ikintu nzabatekera ubutaha. Yego. Ifi rero ntabwo mpita mfata ngo nyitereremo ngo nuko ari burenda, nyikuramo amahwa yose nitonze kugira ngo amahwa ataza kuniga umwana cyangwa akamwica. Uyakuramo witonze, ukabicagagura gutya, ukagenda ureba akantu ku kandi. Niyo mpamvu mbiteka mu gitondo, sinshobora kubiteka nijoro. Yari nijoro ntigeze nteka ku manywa. Mbishyiramo igi kuko riryoroshye kujera, uraritogusa ukarishyiramo cyangwa ukaritogusa mu biryo nta kibazo. Murabibona rero ibiryo bimeze neza. Umva, murihangana nyine. Hanyuma mukore like, mukore share, mukore comment, mumbwire ko videwo zanjye muzikunda. Yego, agafi rero murabona ko amahwa yose tuyakuyeho twitonze. Ibintu by'umwana bisaba kwitonda, n'uba udafite umwanya mva sinzi, umwana wawe ntabwo azakura neza, sibyo? Mujye muha abana banyu indyo yuzuye kugira ngo bakure neza, turinde igwingira mu bana. Kandi umwana iyo ariye neza kumuvuza ni gake. Rero iyo uri umubyeyi ushobora no kurara ubimutekeye, ukabwira umukozi nimba ari we umusigira akajya abigushyuhiriza, nimba ari wowe wirirwa mu rugo ugomba kubimutekera uzindutse, ukajya ubimuha gahoro gahoro uko ashonje ugenda umuha, kuko urabizi ko umwana nyuma y'amasaha 2 cyangwa 3 aba yamaze gusonza, arya duke duke. Yego, rero turabisya binoge, nibimara kunoga tubimuhe kandi nta kibazo arishima. Njyewe ibi ngibi nibyo ntekeye umwana wanjye, nawe uzakoresha ibyo ushaka. Ikirayi ushobora kugisimbuza ikijumba, imboga ushobora gusimburanya imboga zitandukanye. Ntuzajye imboga na zimwe utinya guteka, zose ziba zikenewe, zituma abana bakura neza. Iyo rero urabona ko biri kunoga, biri kugenda bihindura ibara, byabaye nk'umuhondo, ngira ngo ni ukubera imboga zitandukanye. Yego, ni uku nguku bimeze rero, kandi murabona ko bisa neza. Umva, ndi kubisya bikanoga. Noneho yego, ubu ngubu dushatse noneho twabihoza tukamuha, kuko murabona ko byanoze neza. Yego, nimba ari aha ngaha ugejeje videwo ugasanga niho igeze, twabitogosheje imboga n'ifi n'ibirayi ikirayi n'igitoki, turangije turasya, turangije byanoze, tugiye kureba ukuntu bisa, birasa neza kandi umwana araza kubyishimira. Wirinda kubigira amazi cyane, ikindi kwirinda kubifatisha kugira ngo ubone uko uza kugenda ubimuhesha akayiko. Umwana wanjye ni ibi ngibi arya, kandi ntabwo ari ukuvuga ngo uramuhindurira. Uyu munsi nimba muhaye ifi ntabwo wayitegeko, ejo ngomba kumuha igi, ejo nkamuha iroti cyangwa ikindi kintu. Murakoze rero, ugire umunsi mwiza.